uragira ngo nze mbese wongere umfate ku ngufu. Uzabasha guhagarara amasaha abagenzi bahagarara niyo nda yawe? Sinshaka ikintu kizongera kumuza njyewe n'umuryango wanjye. Nayinzanye ibintu bya nikeri hano. Katira aho ngaho rwose. Kunze umusatsi wawe. Thank you. Uyu ni umuzungu ariko niko uyu muzungu wamukuye hehe ni umuzungu neza neza papa uzi ko ari umutuku ndebera mwana we oya reka nkubwire dogratie urongoye umuzungu pe abinaha ni umunyarwanda kazi abinaha reka nkubwire dogratie washatse umugore mwiza pe urekeye ka kagore kawe ka kera kasaga naho bwa kere ugize ibibazo urabyihereranye uragiye kuko ugize ibyo bizazana ntiwanantelefona ngo ngufashe urateze kabigezaho ngaho kuko urabyihererana pe numva bimbabaje wamagabo wese abana nyina bari abana ariko umukobwa wanjye yaratesetse ibyo byo uvuga yaratesetse ariko wamugani yagombaga kukugeraho ariko nta wamurenganya da bana bara bana yano kwikosa harya Esperancia wiyabujwe n'iki kuza kose sinakubwiye mushiki wawe uriya Esperancia uyo bo buharagira mubwire nitugende tujye Kigali twitegura ubukwe tuzajya mu bukwe twaruhutse uranyumvira umugore atangira kugira atya ati ntabwo nasiga ibintu ngo yasigaye ngo areba butike ngo areba amatungo ye inkazi ngo azazeje oye naho biyambazaga ngo Esperancia ngo iki abaye iki reka nta kibazo afite we baza mutoni niwe mugore umeze neza igatoto uzi ibitenge namo bya bitenge namo guri uzi namo kuri ibitenge bishyashye bya bindi bitamo mari e capable na undu byamba ariko se buri ko riko yagize tsanga kera Nitoze umuntu akorana no mu gitondo nimugoroba ngiye nko gupfa pe. Umuntu ataruhuka. Harya ngo muzaririmba mu bukwe. Ariko wagira ngo ari ubwandi. Imyitozo mu gitondo saa saba nimugoroba nta kuruhuka. Nasaraye neza ndumva umwuga ugiye nkukumvamo. Uko wagira ngo ni nk'ubwe bwami. Harya se buriko harya uracyamenya gukira igito imirya gutya njyewe ubu noneho ndahogoza nkahogomba abantu bagatangara reka nkubwire hari icyo utazi ukwabwa burimo imana hari indirimbo narindimo ndepeta nimugoroba nayishyize neza ku murongo ejo ndayicekamo abanyakigali bavuge bati dore se buri koko fiyerete njyewe ihangane ito hii telefoni wea yita alo yewe ndi mu rugo
yabashitsi batangiye kuhagera hari muri muwanje uhari ubu ngubu ndimo ndakira abashitsi babaje mu bugo oya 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 inzoga zo mu kabari rwose ntabwo reka sinshaka kujya mu kabari sinshaka izo stress kandi murabizi neza ko rwose ejo oya oya izo nzoga rwose ntabwo naza mu kabari eh hey. Hey, untegereze na shiri wanje bagiye kuza ngo asase oya ni mwimwere rwose reka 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 ntabwo nasiga abashyitsi ngonje mu kabari oya sawa sawa eh kujya mu kabari se eh yabona abahungu b'inshuti zanjye nyine bashakaga ngo kungurira agacupa kugira ngo batsinzireho wirumva ko aho aragenda tere ko banyakigari ngo mugenda mukabakeraho ariko je uzarongora ubwo nyine urumva ngo bashaka kunsezeraho ngo akoneye intambwe Sheri ese murahageze Mare muraho neza gira umugabo merci Sheri ntabwo uzi uko basubiza barasubiza ngo ndamushimye ndamushimye niko duhagaratse murongoye umugore mwiza pe muraho Sheri uri uyu rero ni muramu wanjye aruriya ni mwishywa wanjye nyine ubwo ni umukobwa umukobwa wanjye yitwa Mutoni bavuye mu cyaro rero baje mu bukwe eh tuje mu bukwe gerageze rero muze kare byibuza muhaguruke nka saa 11 ku buryo saa moya mwamugeze inaha mukamfasha uturimo eh birashyushye ni ukuri yego ni ukuri murakoze cyane sawa ubwo turasubira kandi usigaye ariko se ni ibinyobwa ko muzanye bike koko abantu bari burara umuhuro urabona ibi bintu byabahaza ariko mama nibiramuko bitanabahagije nta kibazo jado n'ubu ndamubyutse ndabizi ko ari inzoga mwese ntararaheza abandi babashyize batangira ibyo rero ngaho ni mwinjize mu nzu mutangire muha abantu yo kwicwa n'inyubako Ngiye kubona mbona kiri kinzi kirazamutse
kiragiye ariko sinakubwira nari mfite ubwoba icyo yakirabira ubwoba buranyica nuko ngiye kubona mbona kirahagaze mbona kirikinguye nuko nsohokamo niruka mbuvuye ariko sinakubwira ubwoba bwari bwanyishe Niyo meza igafunguzo nsese yakiri kare kuko twatinze kandi nabereye muri parikingi yadutegereje ubu ngubu ariko se mbwira mwamwihoreye akagenda sindi bo batahane ariko ntabwo turi butinde ngomba guhita njya muri salo harya ubu muje kunyirukana mu cyumba cyanjye neza neza ngo nzongera kugisubiramo ariko wampaye uburenganzira ngomba kukivamo aha ye ngaho Mwira njye gukwereka icyo cyumba mu nyirukane ubundi mwigendere uretse gukabya biriya byo gufunga mukajyana urufunguzo harya byo ngo bisobanuye iki eh ni umucereka ni ukugira ngo utagira umukobwa gusa namuri kandi twamaze gusa kare sha uretse n'umwashashi niyo haba adashashi njye cyabiryanyinjirira mu cyumba wowe ntabwo bishoboka eh ubwo Diana tekane ntuzamuca inyuma oya yo shiri ubuse uko ku watuma umukobwa umugore nka Diana ngo ukajya ku shaka kumuca inyuma ko gushaka iki ubuse ni igice waba wamubuzeho ariko umurarata ntabwo ntaguca inyuma nibyo byo niyo ngo bizashoboka tekana rwose ese hano wowe kutari kuvuga ubundi wicecekeye byagenze bituma nyine mbateze amatwi ndi kugenda numva ibyo muriho muravuga ese ubundi sheri ubundi waje tukiraranira n'ubundi ko twavuye mu murenge buriya wamaze kuba umugore wanjye buriya byararangiye ahubwo simbona dore ubwo tugiye kugera mu rugo ugeze mu rugo uhita ugenda tuzongera kuvugana ejo ndetse abantu bose bamaze kubyemeza twamaze gusezerana imbere y'imana n'abantu harya ubundi buriya harya buriya sinagira ngo kwa mabo ko kirazira reka sigaho urashaka kuburyo ari bubisi bareba ibyo byo noneho ni ibiki kuburyo ari bubisi sigaho kirazira utazakora ishyano marine yazanye ibinyarwanda utazakora ishyano umenye tugiye kuhagera uhita ugenda umva tuzongera kubona ejo mbese ibintu byose byanarangiye reka mugeze mu rugo ubundi umugani wawe nahesha